Hariho King James. Ego. Hari na Meddy. Na Meddy. Amazina yawe? Banyita Alegisi Habimana. Urakoze. Namwe katugusuze cyane wowe wakanze subscribe, share, comment, like, aho uri hose mu bihugu by'abaturanyi, UGTZ, DRC, Burundi, ukomeje kudukurikira kuri Kajumiro TV mu Kirundi no mu Kinyarwanda, Amerika, Afrika, Uburayi, Aziya na Oceania, aho uri hose tugushimire cyane. Nawe wowe utarakanda subscribe, tushishikarize kuyikanda kugira ngo ujye udukurikira gatanu kuri gatanu. Ibiganiro byacu birabandanya. Kuri kamera za Kajumiro TV dufite umusaza Mira, bimeze bite muze? Muraho, murakomeye cyane. Amakuru se? Ni meza. Ah, ndakwishimiye kukubona. Ngize amatsiko y'ukuntu wambaye, umeze neza kandi uri umusaza. None ibyo wambaye, aka kantu ko ku maboko kavuga iki? Ni akabarasita. Kitwa gute se? Aka ni robe, hari ibara ry'umukara n'iry'umweru. Ego. Yego. Hanyuma ako ko mu ijosi? Nako bigahura n'aka ngaka. Yego. Reka reka. Yego. Ubwo si ibyo ubimenya ute kandi mbona uri umusaza? Nuko ndi umusitari nyine. Reka se. Yego. None se abandi basitari bagenzi bawe bo mu Rwanda uzi ni bande? Hari King James. Yego. Na Kanyombya. Ego. Na ntuze na Gisupusupu Majyane. Ririmbaho indirimbo ya Gisupusupu twumve. Supu ya Gisupusupu Majyane. Reka turebe. Iravuga ngo ni igisupusupu, ni igisukari majyani, Mariya Jani, Mariya Jani, nagiye i Kigali, i Kigali ni iwabo w'abakiri. Bageze i Nyamirambo baramumenya, yageze i Nyamirambo ubu baramumenya, ageze mu Migina baramumenya, ngo ni igisupusupu, ni igisukari majyani yo, Mariya Jani, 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 Mariya Jani, ngo Mariya Jani, wakugira ute? Nanjye naguhaye ngumboneze Jani, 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 wambariye iki? Yoya mama Jani, waramutseho, nimundeke Jani, nimundeke Jani, Jani yo, ngeze mu Migina baramunaniye, ngeze mu Migina baramunaniye, Kamariya ya Jani, Mariya Jani, Jani, guma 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 guma, cyangwa naho narangizaga wakanyaga imano, guma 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 guma. Iyo mpeta yo ku rutoki se? Ni iy'abasitari nayo. Kuyambayeho abandi Aha ngaha batayambara se? ndashakisha. Aba ni bo. Uzi kurusha n'abasore kwambara. Yego. Reka ndi umusitari man bro. Iyo nkoni se? Ni agakoni k'abasaza k'abasitari nyine. Byose biragenda. Ugasiga iki? Ni agakoni k'abasaza nyine. Hari indirimbo ya King James uzi se? Eh? Hari indirimbo ya King James uzi? Iyi ya King James. Nyiraba ngo nayibagiwe ariko ndayibuka. Nuko nyine Hajya undi wa gatatu watubwiye ninde? Hariho King James. Ego. Hari na Meddy. Na Meddy. Hari indirimbo ya Meddy uzi se? Ariko man, ija ariko uranyije. Hari indirimbo ya Meddy uzi se? Ariko man, Hari indirimbo ya Meddy uzi se? Ntabwo ya King James. Hari Sha, iyo uzi? nuko ntunguye wagu, urantunguye sha, urantunguye wallahi, ariko utwo bantu twari utwo ngutwo ubundi zadutwara. Okay, ntacyo, icyo kiganiro ngo kirahagije. Twari icyo ngicyo. Ngaho suhuza abantu bari i Kigali. Dore. Yewe rero ukora hese mwana, ni ukora kuri iyi studio man? Nawe Nawe uri umugenzi tu. Ndasuhuza nyine ababo kuri studio na radiyo Nyagatare. Muraho murakomeye aho kuri za Gicumbi na.